Turebe gatoya ku kijyanye no gufata umuntu nk'umwere hano mu Rwanda. Yego. Ijya cyekwa icyaha. Mhm. Ariko uyu umuntu afatwa n'umwere kugeza icyaha kimuhamije. Yego. Abihamijwe n'urukiko ku rwego rw'urwanya. Rwanyuma abari umwere. Birubahirizwa. Niryo hamwe. Birubahirizwa nyine. Kuriya RIB police bereka abantu itangaza mukuru barawe. Kirasa igihe. Ariyo mwabagabo umwe. Sibyo? Icyo kibazo gikunda kubazwa. Sibyo? Iyo hari abanyamategeko buriya dukunda kujya impaka. Pe. Dukunda kujya impaka n'icyo kituranga. Ndabita se yarabimbwiye cyangwa tuzagiteze ku mpaka. Dukunda kujya impaka. Ubwo rero nabonye bamaze iminsi harimo impaka. Bamaze iminsi hari impaka. Sibyo? Icyiza cyacu tujya impaka. Ubabashije gusobanura undi kuko itegeko dushobora kutaryumva kimwe. Sinshobora no kuvuga nti ngiye nta cyaha mbona umucamanza akavuga ati nubwo wowe washinjwe uyu munsi ngiye ndakibona umufungwa ati ngiye ntacyo ndabona n'ubundi bushinjacyaha bwari bwandenganuye ndajuriye bikajya kuri mugenzi we sibyo mureke rero twebwe abashinjacyaha abagenzacyaha parike minijiste tubiganireho tuzane byanze bikunze azavamo umurongo ariko ntabwo twabijyaho impaka gutya gusa n'abaturage bavuga batari kuvita izanzego zacu ariko mumenye ngo dukunda kujya impaka niba ari akantu tutumvikanaho tuzakumvikana kuko amategeko n'ubundi twese tuyari munsi niyo tuyobora tuzabiganiraho kandi umurongo uzavamo birashoboka ko bishobora gukemurwa n'urukiko bigatanga umurongo hamwe bibaye ngombwa hari urukiko rurinda itegeko nshinga niba bamwe bavuga batari ko nk'iyo principe aruvuze nka Clado yandikira minisitiri w'ubutabera yashyizemo inyungu z'ingingo z'amategeko harimo n'izo mu itegeko nshinga bavuga ko nibidahinduka RIB nihita bihindura ndetse na polisi bazareka umuturage ashobora kurega umuryango nk'uwo ushobora kurega ubwo wabuze ureze iki itegeko na interpretation yarwo urukiko rw'ikirenga cyangwa urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga urubifite mu bubasha rukaduha umurongo rushobora no kuvuga ngo hari urubanza nagiyemo umucamanza turimo tuburana arantegeka ngo ninzane abantu bo muri conseil d'administration b'ikigo buraniraga b'ikigo ndaburaniraga twari twarezemo umuntu umwe cyangwa babiri akabona na conseil d'administration yaragizemo ikibazo akibaza impamvu ubushinjacyaha butazana bubazanye abo babiri gusa antegeka kubazana nsomye itegeko nsanga umucamanza ntashobora kuntegeka abantu ngo ugiye ngomba kurega ngiye mfite opportunite de poursuite nshobora kuvuga nti nubwo wakoze icyaha ndabona bitakiri ngombwa sinkurikirane itegeko rirabinyemerera nshobora no kugishyingura niba ntabimenye cyangwa ukamurega mu rundi rubanza rutari urwo yes none nami ntegetse ndanga asanga nta gihano yamfatira byagenze bite iryo tegeko ryagiye mu rukiko rw'ikirenga muri ingira ngo rishinzwe kurinda itegeko nshinga cyangwa urebe uburyo amategeko ntabwo ndibuka neza ingingo barayiga iyo ngingo bayivanaho kuko basangaga ahubwira tu bloka ejo bundi rero niba Claude yarabivuze nibyo navugaga umuturage hano akabivuga umunyamakuru hano akabivuga iyo bigiye gutyo muri deba ni byiza yuko abashinzwe kubishyira mu bikorwa police ubushinjacyaha ministre hari Claude nk'uko yabivuze abantu bahura bakabiganiraho bakabona umurongo bagashobora kuyibonesha ko itegeko noneho barisomye bakaryumva neza kimwe byananirana Claude ishobora kugenda akavuga ariko urukiko nimutubwire bakaduha inzira na minijisite ishobora kuduha minisitiri w'ubutabera nawe ashobora kuduha umurongo kandi tukaza gusanga ari bo ntibagire ngo rero hari ibyatitse kuba abantu batabyumva kimwe cyangwa babigeraho impaka ariko abanyamategeko ni uko twabaye impaka zikomeze impaka zikomeze kugeza igihe tuzahurira ariko ubwo iyo gitangiye kuvuga gutya kikajya hanze biba bigaragara ko igihe kigeze cy'uko abantu bagera bate babiganira bishobora kuganirwaho mu rukiko umwavoka akavuga ikintu umushinjacyaha akavuga ikintu umucamanza akavuga ikindi kugeza igihe bategereje ko umucamanza avuga ati noneho ngewe nzafata icyemezo batabyemera bakajurira batabyemera bigakomeza bikazamuka nta kibazo gihari rwose.